Ntabwo urugamba rwo guca uburaya KNC ntiyarushobora, na leta ntiyarushobora, urabyumva? Nkanswe noneho guhostinga byo ni uburaya buri smart. Ntitubanze duce bwa bundi bwa fake, bumwe buhonga 500, 200, 1000. Ko buhari se, ko yaje buhari, hari na 10% yari yakuraho? Ahubwo se hari ingamba arimo zo kubugabanya? Kuki se yakwikoma abakora uburi smart? Burya hari phénomène utahangana nazo kuko ziba zaraturenze. Imodoka, buri murenge muri Kigali ntufite imodoka y'isuku n'umutekano? Yego. Wari wayibona ipakira indaya? Hapi, keretse iyo zarwanye. Keretse iyo wenda nk'iyo zarwanye. Aha, zitwara abarwanye. Hanyuma se abarwanya atari indaya bo ntizibatwara? Nabo zirabatwara nyine, njye nibyo nari mvuze. None aha ikiri se nabaza KNC, guhostinga bitaraza uburaya ntibwari buhari? Bwari buhari. Yakoze iki? Ntacyo. Iwe hari ikiganiro cyamagana uburaya, kandi kwamagana uburaya ntabwo ari ukuvuga mu kanwa, ni ugushaka ikindi kibusimbura. Yarabikoze? Yishwe. Hazabanza ashinge Gasogi y'abakobwa, wenda hari abazazamo bavuye muri iyo mirimo.